n'abakinnyi. Sister reka nkwibarize, urabona Rotifi akora iki kugira ngo mubashe gukuramo Singida? Icyambere ni intsinzi tuzatsinda cyane. Kuri 27 ni ugushwanyaguza. Uko kuba cyacitse ntabwo bigeze badutsinda Sigisiperi. Ubu ngubu Singida irasaba kunganya uko yanganya kose. Dushaka kunganya twe no gushwanyaguza. Muzashwanyaguza. Turatega bagera na bifu bagera indege. Tuzajya abafana tuzaturi benshi. Umuzamu Paveri nzira umubonye gute? Paveri ni uwa mbere. No wa mbere. Urashaka kumuvuga ko yavuye mu bikona se? Igitsirongi nta kiza kibaye. Cyane. Paveri APR muri kwivuga ko nta kintu kirimo, nanone bavuga ko muri kujyanye n'umubare w'abanyamahanga, ariko Paveri n'ikigaragaza polisi yafashe ingamba z'umutekano w'abantu n'ibintu, nibwo yafashe abazunguzayi ba APR bajyana Nyabugogo no kumutera mu nyera y'abahizi. APR baradusetse ikibuga cyasetse inyera y'abahizi byaranze muri seka Kagame ka kumyanga bahongera kuri Singida yatwa piramide. Hereza ubutumwa umuke. Nawe ndakuzura igikona ariko tuzashukanya gusa uzamfata n'itera ubururu n'umweru nara munjyana muri Frego afaka umurere yaje gushyigikira piramide. Uzayishyigikira ikiya kikurenge ejo nzabanza nshyigikire barumuna banjye dutsinda Nigeria, hanyuma nawe uzaza umfate ndi gushyigikira kandi ari kugenda amazi wowe piramide ku itariki 20 piramide itariki ya mbere saa munani abareyo na piramide ni sengisi igikona ku bafana b'igikona n'ubuntu bashaka bashyira kuri 30. Afande azasohora ni menshi nawe bazamufunga nk'uko bafunze manaje uzanira abagore. Bahereza ubutumwa umukeba. APR ntabwo ari umuke wanjye ni Kiyovu. Kuri Gicumbi Afande yabagura amatike y'ibihumbi 10. Abantu binjije ingoma yaguze amatike y'abantu 3 undi yongeraho 2 bagura tike. Afande yarabinjije ndeba uriya nawe niwe ushigaze gufungwa kubera kunyereza imitungo ya APR. Kubera kunyereza imitungo uwo bafunze arakekwaho kuzanira abakobwa bakinnyi ari muri gereza. Biravugwa ntabwo ari njye ubivuze, nabibonye mu makuru hose biravugwa ko manager uzanira abagore abakinnyi ba APR bamufunze. Ntabwo ari njye ubivuze, biravugwa muri ibyo bintu byo gufunga wavuze kuri tapi ngomba kubivuga kuko arafunze nyine wavuze kuri tapi muri reyo tucanamo kabiri namwe mukabivuga. Abafunze kuki mutabavuga? none kubera iki nyine turi kukubaza ni ikihe kibazo? Biravugwa ntabwo ari njye ubivuze. kuba kirutanga n'amakuru y'ibyabereye mu gihugu hose no hirya no hino ku isi. kuba Sumani avunitse Biravuga ntabwo ari njye ubivuze. Sumani kuba avunitse urabibona na forunganye no kubamuvuye ntabwo umuza Sumani na forunganye no kubamuvuye. none urabona ufite icyizere cyo kumana ninde mu mazaboneye atamuzi bwabaye uriya muhungu wanjye agiye mu azakira Miss Rayon Sport. Ndi kukubwira yambaye Miss Rayon Sport ariko reyo ifanwa n'abakobwa beza sister. Kubera iki wafatwa zo gufana reyo? Rero nyine mba mu maraso kuki reyo muyifataho umwanya munini cyane. Oya ariko niwo mukino hari ubungubu, niwo mukino hari ubungubu. Ariko ikintu cyambere n'amakuru y'ibyabereye mu gihugu. Kauberi hano hari Kauberi w'umusaza natubwire. Gicumbi na APR nazo zafateho umwanya reyire. Ndagira ngo utubwire kuba Rayon Sport nzara bari kugenda nawe. Ndagira ngo ubwire icyizere nk'abareyo mu kihe none Osana no kibazo mfite nuko umukinnyi wagenda avunitse, ariko nukuri iriya kipe niyandushije utanca no kwikuramo ngiye gutanza yikuramo ndeko andi makuru nicyo kintu desho babonye muri Rayon wenda bashobora gusura ikintu nge nabonye umva ikintu nabonye abakinnyi banjye bazi gukina neza, afite na defense, afite n'umwata gukomeye nubwo avunitse, ariko nzi ko ubutanza nzayikuramo gake. Nta kintu ifite uretse kuvunana cyakora yakinaga ibintu bya sinabyaye gusa byo nabonye. Rero ndagira ngo twongere tugushimire, ariko nanone tuha ubutumwa abafana baje gushyigikira Singida. Abenshi nabonye ari APR baguze n'imipira y'iriya kipe, ako nanjye kwa gatatu abariko muzambaza nge Miss zamusobanurira uzaza wambaye nawe nanjye nzaba nambaye Miss Rayon Sport. Miss reka tugushimire. Urakoze cyane. Sawa urakoze. Ibyo muri mupira nibyo ashoboye bazanye umutoza bamureba aho kugira ngo byibura bafate icyemezo ku bintu n'ukujyana n'ukuza gusa ngo turashaka CEO ngo turashaka imishinga
ni myiza yego ntabwo tuyanze ariko kuki mwiryaniramo kubera iki utakumva Tadeyo arajya mu nzu bagasanga niwe wenyine umbwira ngo afite komite y'abantu 7-10 warangiza ngo umuyobozi ngo murashaka CEO amara iki ikipe ntabwo itoje nibyo nayo ndimo kukubwira ku gice cya kabiri nicyo twagombaga gukina nk'ikipe ishaka gutsinda cyangwa ishaka kwishyura iri mu rugo nta pasi eshatu igeze abatera kuba tutari dufite Abedi yego ni sawa ariko ikipe yose ntago umukinnyi aba ari umwe y'ikipe itoje Robertinho yakinaga ibintu nubwo atarabaga afite abakinnyi bahambaye ariko byibura yakinaga baro ukabibona yuko byanze kubera yuko ari iby'umupira ariko urambwira ngo baro igice cya kabiri minota 45 kongeraho iminota 5 bongeyeho baro zose baziranse biviriyemo Asumani kuvunika nta kintu bimaze ikipe ntabwo itoje ariko kuba idatoje icyizere cya Retour yego ni football nge nabyemera yuko birashoboka yego kubera yuko buriya ikipe iri hanze ikina ntacyo irezerwa birashoboka ariko hejuru y'uko effectif twari dufite nayo nyene Abedi siri yuko yazakina match Retour Asumani ntago tuzi uko ribuze kumera biragoye ariko birashoboka bya football birashoboka wenda bazagenda bikamateye nk'abakinnyi bakorera ikipe ya Rayon Sport ariko biragoye ikipe yagutsindiye mu rugo muri Afurika kiri cya gitego cyawe ngo turasabwa ibitego 3 reka mbyita diferanse y'ibitego 2 nicyo bidusaba kugira ngo ikipe ivemo urumva rero ko biracyashoboka ariko biragoye sasa